Niyo verse iri ndi kukumva. Haleluya, amen, amen. Musore wowe aderete, haguruka. Amen, amen. Imana iguhaye etaje, iguhaye imitungo myinshi. Ibi bintu uratura, ntabwo utura. 1000. Uratura, wowe uratura bibiri udusigaje. Ubundi bari barambujije gusengera mutu tuntu. Twagiye, intego twarababwiye gake, twagiye. Uratura amarinete, ubwo urayatuye, nta mikino hano. Ugiye gupfa itisi, nta kibazo. Ese ashimwe. Turi mbese ibi bintu twabikubujije, uzajya uravuga utanga umukono gutya ukavuga ngo Yesu ashimwe mwene data. Ese ashimwe mwene data. Ahimbaza. Uyu munsi rero, uyu munsi ni umunsi mwiza, dufite amateraniro. Gusa ikintu kiriho, muze gucunga murebe, muze gukoresha ubwenge bwanyu nk'uko dusanzwe tubikora, mucunge ko nta ba mudugudu nta ba mutekano batari buze kutugwa gitumo nawe kandi. Oya, mudugudu se yagiye mu mahugurwa azamara ukwezi? Amahugurwa mudugudu yagiye mu mahugurwa, ntabwo ari inama. Mu nzu ubwo. Ugiye gutegura ijambo Ngiye ry'Imana. gutegura ijambo ry'Imana. Abakristo nibaza mukora. Wenda baha ikaze. Muririmba, musenga, nanjye ubwo ndaba ndi hafi, urahita unjya akara kwa kundi tujye tubigenza. Kugira ngo se amasaha ntiyagere. Ubwo rero reka ngewe ngende, ubwo mwe gutegura, ariko amavuta y'umunsi, amavuta. Ibyo ni ibyanjye. Nawe ubwo umuntu uyoboye, burya umuntu uyoboye gahunda niyo muntu utuma abantu bose bajya mu Ko mavuta. wabyihoreye. Amavuta. Kambikore, ubwo ngewe ubwo ni ukugerayo, ubwo murajya akara. Uyu munsi turatsinda miliyoni. You get it? If you don't get it, forget it. Tangaza, ndabizi neza uyu munsi uragenda neza. Mana, ntacyo wavuze ngo gihere, ariko Mana, ndabizi neza ko uri umunyembaraga. Uyu munsi biragenda neza. Ndasengera pasiteri wacu, ndasengera abakristo bacu, uyu munsi baze kuboneka. Mana, uhabwe icyubahiro, uri Imana ikomeye, uri Imana y'igitangaza, amin. Haleluya, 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 Amen. Ndagira ngo mbere y'uko dutangira, reka tubanze dusabe korali Tumatane. Reka twakire korali Tumatane itunyurizaho karirimbo, ndababwira izindi gahunda zikurikiraho. Ni karibu. Haleluya, amen. Haleluya, amen we. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen we. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen we. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen we. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen we. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, haleluya. Amen. Korali Tumatane irakoze. Ndagira ngo mwicare, ubundi dutangire amateraniro yacu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mbere yuko dutangira ariko, ndasaba aba bavandimwe ibintu by'amabombo iyo turi mu nzu y'Imana. Haleluya, haleluya. Tuba turi kurya ijambo ry'Imana, ntabwo tuba turi kurya iki? Amabombo. Niyo mpamvu mu byubahiro byanyu ayo mabombo yanyu mwayabika. Haleluya. Aleluya, igitangaza. Aleluya. Amen. Kugira ngo tugatangire mu gihe dutegereje ko n'umushumba wacu agira ute aza, sibyo? Aleluya. Amen. Nigitangaza, nigitangaza, murabagiza kuntu, nigitangaza, nigitangaza, umunyabyaha wagakiza. Aleluya. Aleluya. Amen. Urabona ko mushumba wacu agize ute, arahageze. Reka tumusabe yicare, ni karibu mu nzu y'Imana. Hanyuma ariko ndagira ngo dukomeze amateraniro yacu, ariko ndagira ngo tubanze dusome ijambo vugira ngo amen. Amen. Haleluya. Amen. Ndagira ngo tubanze dusome ijambo ry'Imana riri hano muri Zaburi imwe ya Dawidi. Iyande? Iyande? Ya Dawidi. Ni Alfonsi. Nari mbabwiye ko tugiye gusoma Zaburi yande? Ya Dawidi. Hari ubwo navuze ko ari iya Faustin, hari ubwo ari iya Damuru, hari ubwo ari iya Jean Damuru, ni iyande? Ni iya Simoni. Abo bavandimwe bashobora kuba bumvise nabi, ariko mvuze ko ari Zaburi yande Pastor? Ya Dawidi. Yego, haleluya. Amen. Vuga uti amen. Amen. Haleluya. Amen. Tugiye gusoma ijambo riri muri Zaburi y'103. Y'100 na kangahe? Na 3. Yego, ubwo turahera ku murongo wa 2. Abafite Bibiliya nk'iyanjye turi kuri page ya 582. Ndagira ngo dusome tudatinze. Haleluya. Amen. Tugire dusome duhereye ku murongo wa 2. Aravuga ngo mutima wanjye himbaza Uwiteka. Reka twongere dusubiremo. Mutima wanjye himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. 3. Niwe ubabarira ibyo wakiraniwe byose, agakiza indwara zawe zose. Akiza indwara imwe. Amen. Akiza indwara zawe zose. Haleluya. Dusomye ijambo ry'Imana rivuga ngo mutima wanjye himbaza iki? Imana. Uwiteka. Navuze Uwiteka. Ariko ntabwo mwishe amategeko, kubera ko ijambo rirambwira ngo Uwiteka niwe ja kandi niwe Mana. Haleluya. Amen. Kuba rero uvuze ngo Uwiteka niwe Mana nabyo ntacyo bitwaye. Haleluya. Amen. Iri jambo ndagira ngo abe ari ijambo ritwinjiza mu materaniro yacu y'uyu munsi, naba ari ijambo turatindamo. Niyo mpamvu ngira ngo haleluya nongere nsabe korari tumatane. Haleluya. Ngenda kubwiye ngo igihe yongere ducishirizeho akaririmbo mu gihe turaba dutegereje pasiteri atugezeho ijambo. Tuvuga ngo amen. Amen. Amen kabisa. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power, ibiha imbaraga. Aturemesha agaciro, nitwizere ijambo ryiwe. Ari hano, ari hano, ari hano, ari hano, duhezagire, aturemesha agaciro, nitwizere ijambo ryiwe. Ari hano, ari hano, ari hano, Yesu ari hano ngo duhezagire, aturemeshe agakiza, nitwizere ijambo ryiwe. Ari hano, ari hano, ari hano, Yesu ari hano, aduhezagire, aturemesha agakiza, nitwizere ijambo ryiwe. Ari hano. Reka dushimire korali Tumatane, mwicare. Hanyuma ndagira ngo murabizi ko tugiye gukurikizaho ijambo. Haleluya. Ariko abantu bafite amashimwe, mwe mwandika udupapuro mutwohereza hano imbere kugira ngo tuze kubahereza umwanya mutambutse icyo Imana yagize ute yabakoreye. Haleluya. Rero reka dutere agakorasi kavuga ngo sinzicara abandi bagira ute babiba. Hanyuma ubwo umwigisha wacu araba yitegura tugira ute twakira ijambo ry'Imana. Sinzicara we, sinzicara abandi babiba, nanjye nzabiba nkabo, ubwo baza babasarura, nanjye nsarure nkabo. Sinzicara abandi babiba, nanjye nzabiba nkabo, ubwo baza babasarura, nanjye nsarure nkabo. Ule meritai. Haleluya. Haleluya. God have mercy upon us. Ndakumva data. Je n'ai verse y'ibitwe ndi kukumva. Haleluya. Haleluya. Musore wongere. You get it? If you don't get it, forget about it. Haleluya. I don't want peace. Haleluya. I want problems always. Hari ikintu mbonye. Hari ikintu mbonye uturuka mu bice mutuye muri mu mujyi wa Musanze. Ndi kubona karitsiye. Haleluya. Ure ndakumva data. Ahantu bita kuri Burabaso hasi. Ndi kubona inzu yanyu ari inzu ifite amadirishya n'umuryango. Niko biri? Umwuka w'Imana ugira ute urareba. Imana irareba ntabwo yerekwa. You get it? Wari ugiye If you don't get it, gukubitwa forget about it. I don't want peace. ugasa nabi. I want problems always. Data ni umubyeyi. Amen. Ugiye butamena. Musore ntiwondiho wari ugiye gukubitwa n'ikamyo ugapfa nabi. Ariko kubera ko wageze hano ntabwo Imana yitaye ko wambaye amapapa ahengana. Ma inka data turashize none. Haleluya. Tubabwire. Imana ntabwo yitaye ko wambaye amapapa ahengana n'ipantaro yacitse. Amen, amen. Irambwiye ngo iragukiza kandi uzibuke kuyihimbaza. Iyicarire. Wa musore we. Haleluya. Haleluya. Iwanyu hari ibintu bari baraguhaye. Amen. Ariko si iwanyu. Mureke umwuka yirate. Wera. Ntabwo ari iwanyu. Ahantu hari iki? Hari Imana ivuga, hari Imana ikora. Amen. Ariko y'ubuheze Imana igukuyeho. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Imana igize ute? Amen, amen. Igukuyeho. Noneho ubu ugenda ugiye kuzajya ahantu hanze muri Tanzania ubona amafaranga ukorera ahantu ku cyambu. Murakoze mwami, murakoze mwami, murakoze mwami, murakoze mwami. Haleluya. Uyu nawe yaraye umwuka w'Imana ni numwe. Nsigaje iyerekwa rimwe tukakira umushumba. Haleluya. Hari ikintu umwuka mbwiye. Hari ikintu umwuka mbwiye. Nuko haguruka. Hereza Imana icyubahiro cyinshi. Icyubahiro ni icy'Imana, icyubahiro ni icy'Imana, icyubahiro ni icy'Imana burundu. Ngiye kubona mbona hari umusore ntateretanaga. Ndakumva data. Umusore bita ndi kubona ngo ari Pasi. Izina rigiye Pasi urumva waba urizi? Ndi kubona ndakumva data. Ahantu Igisenyi urabona urenze kuri Tamutamu urahareba. Uwo musore kandi wowe ngo wamuhaye ibyawe byose ndetse umuha n'umutima wawe wose, ngiraza kumukwereka mu buryo bw'inzozi. Ubwo nawe icarana icyo Imana ikubwiye, uze kuba ready, uze kuba maso muri iri joro. Imana iraza kukwereka. Amen. Haleluya. Amen. Bwari ubwo butumwa nari mfite. Urakoze cyane, yicarire. Reka twakire pasiteri, nawe atugezeho ubutumwa bwe. Murakoze cyane, nimwakire ijambo ry'Imana, muryoherwe nabyo, sibyo? Amen, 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 amen. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, amen, amen, haleluya, amen, haleluya, amen. Murakoze. Muri aka kanya rero, reka dusenge Imana kugira ngo twumve ijambo ry'Imana. Witeka Mwami Imana, gitare gikomeye, turagushimye kandi turaguhimbaje. Tugushimiye neza n'urukundo rwawe, tugushimiye ko watumye abantu bose baza mu iri teraniro. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Mana nziza, Mana itanga, Mana ishobora byose, tukweretse buri muja wawe uri hano wese. Data, watangiye kutugaburira, hari bamwe batangiye kurya ku mugati wawe. Turakwinginze ngo buri uri hano wese agire icyo acyura kandi ntihagire uva hano imbokoboko. Tukweretse ijambo ryawe tugiye gutambutsa, Mwami, ritubere inkingi dukomeza mu buzima bwacu. Umubane natwe muri byose rero, mu izina ryawe byamaje, nizera urakoze, amen. Tugiye gusoma Matayo 11, umurongo wa 25. Ijambo ryaho riravuga ngo: "Yesu ahamagara abananiwe n'abaremerewe." Haleluya! Wowe unaniwe, wowe uremerewe, Yesu araguhamagara, araguhamagara ngo uze mu iteraniro. Wowe waje mu iteraniro, Yesu yaguhamagaye. Haleluya! Amen. Ijambo riravuga ngo: "Muri iyo minsi Yesu aravuga ati: 'Ndagushima Data, Mwami w'ijuru n'isi, kuko wahishe ibyo abanyabwenge n'abahanga, ukabimenyesha abana bato. Ni koko Data, kuko ari wowe wabishatse.'" Tugarukire kuri 26. Amena, amen, Amen. Yesu aratubwira ngo ahamagara abananiwe. Natwe twese turi hano, harimo abananiwe, harimo abafite ibibazo. Bantu mufite ibibazo, Uwiteka Mwami Imana araduhamagara, muhumure ibibazo byanyu. Ubu muri hano, dusenge, mwegereze imitima. Uwiteka arahamagara, ibibazo byanyu ubyerekeze ku Mana, izabikemura. Haleluya! Nyuma, mbere ko dukomeza ariko, reka tumanze ducisheho umwanya wo kugira ngo tugire icyo twe urumva mu nzu. Urabona ahantu dukorera ntabwo turahakora neza. Dushaka kugira ngo tugire igihe tujye tuvuga ijambo ry'Imana, turivugire ahantu hazima, sibyo? Haleluya, haleluya. Reka dutambutseho umwanya w'ituro, dutange ituro yo kugira ngo mu by'Imana yaduhaye, mu by'Imana yaduhaye, mu mirimo y'amaboko dukora, ntabwo dushobora gufatamo make tugatanga ituro, tukaza kubaka umurimo w'Imana. Muze twubake inzu y'Imana, tujye dusengera ahantu hasa neza. Ubuse mukobwa, uje ugasengera ahantu hari amakaro, hari icyo byaba bigutwaye? Mureke rero muri aka kanya kadusabe korari, umwe muri korari yadutereye akaririmbo, dutanga ituro mu mwanya mutoya. Nyuma yaho ndaza gukomeza n'ijambo ry'Imana. Murakoze. Je suis ah, la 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 la, tombe tombe, ngiye kubimena, ngiye Shyira hano hasi. Amen. Ngiye gutura hasi. Umva mere, umva mama, Imana iguhaye etaje, Imana iguhaye etaje, Imana iguhaye etaje. Amen, amen. Imana iguhaye etaje, iguhaye imitungo myinshi. Ibi bintu mubwiye, ndabizi neza ko bigiye kuba. Genda wicarire. Mwuka arakora, Mwuka arakora. Amen, amen, haleluya. Wehe, Imana iri kukunyereka wa musore wari ubayeho mu buzima butari bwiza. Amen. Uri kumva, ariko Imana ikunyeretse ko igiye kuguha umugore w'umuzungu. Amen. Amen. Je suis, je suis, je suis tombe tombe tombe, ngiye kumena hasi. Amen. Wa mukobwa we. Ah, la, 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 tombe tombe, ibiri mu ishashi ipfundikiye, wari warabuze umugabo. Haleluya. Uyu mwana ko mutamuvugira ngo amina. Imana igukubise umugabo w'umukire. Imana yacu irakora, Imana yacu ni inyembaraga. Umukire. Amen, amen. Ntiyakira umugabo, ntiyakira Yakiriye. Rukombe nahombe. Ibyari byaraguye hasi, ibyari byaraguye imyaka myinshi, irabyeguye, irabyeguye. Ntimugapinge imbaraga z'Imana, kuko Uwiteka, imbaraga z'Imana zirakora. Uwiteka Umwami Imana arebera hose icyarimwe. Haleluya. Turacyakomeje, reka dukomeze umwanya wacu. Hagira umwe muri korali udutera indirimbo, dutanga ituro mu by'Imana yadukoreye, dutangamo ituro ryo gukora umurimo w'Imana. Haleluya. Yewe imbaraga, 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 imbaraga z'Imana we. Imbaraga. Yewe imbaraga, Imbaraga. yewe imbaraga, Imbaraga, yewe imbaraga, imbaraga, yewe imbaraga y'Imana, imbaraga, yewe imbaraga, imbaraga, yewe imbaraga, imbaraga, yewe imbaraga y'Imana, imbaraga, yewe imbaraga, yewe imbaraga, yewe imbaraga y'Imana, imbaraga, yewe cy'abahinga, imbaraga, yewe imbaraga, imbaraga, yewe imbaraga, imbaraga, yewe imbaraga, imbaraga, yewe imbaraga y'Imana, imbaraga. Haleluya, haleluya. Amen. Reka tujye gusoma ijambo ry'Imana riri muri Yobu 28:28, ivuga ngo kubaha Uwiteka ari bwo bwenge, kandi kuva mu byaha ariko kugira gute yemwe? Niko kujijuka. Haleluya, haleluya. Kuva mu byaha niko kugira gute? Kubaha Uwiteka. Ibyo bintu byihorere. Imana tuhatuye, sibyo? Iri jana nanjye niryo natuye. Ubwo bivuze ngo abo bakristu bose batuye 250. Diakoni mabe. Mbese nawe zingana gutya zatuye 25? Diakoni, funga, funga. Diakoni, ntufunge gusa, wowe. Mwoka ari ndagiye mwe, ntabwo nabahanuriye. Nta gikristu kirava hano ngo kiri gusohoka. Ko twaje gusenga, twaje. Wowe umugabo wamugura ngahe? Nuriya wambaye ubusapo nk'ubwambaye impuzu, wowe ubwo ugatura senkani yonyine. Reka, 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 reka. Oya, izi mbese ntajye numva. You get it? Nta gikristu kirava hano. Dore ngiki cy'amadireri. Muratura. Uratura ibyo Nabona kuzana hano ijambo ry'Imana urabifubaha no kubahanurira n'ama etaje n'ibiki n'abagabo no kubona wowe ntabwo nakubwiye ko uzabona umugabo w'umuzungu, nakubwiye umugore w'umuzungu, ugiye kutuma mvuga amagambo muri aya masaha. Wayigura ngahe? Twagiye. Wayigura ngahe? Okay, ibyo ntabwo ndi kurana, uratura ntabwo utura. You get it? First, first. If you don't get it, Twagiye. Uratura. Umugabo baguhaye wamugura ngahe? Umugabo ukuye hano wamugura ngahe? Twagiye. Uratura ntabwo utura. 100,000. Twagiye. Shyiramo vuba vuba. Genda kubwiye ngo Shyiramo. Satani ni ibiremwa Twagiye. by'Imana Uratura ntabwo yashyizeho, utura. ibaha power, ibaha imbaraga, ariko Satani Ibyo by'umutima ntabyo dushaka twebwe, ntabwo tugurisha ingingo hano. Twagiye. Pasiteri, nawe mumuvugishe gake. Twagiye. Uratura. Data turashize. Amarinete ubwo Singibyo. urayatura. Si ibyo tubabwira. Yego pa itisi nta kibazo. Iyo tise nzayambara. Mukunze mwese, turavuba vuba. Itisi nangahe? Turavuba vuba, kandi uyu mukire ntabwo uratura. Murangarurire itisi nangahe? Ziba twaku ceceka, mpereza, ishyiramo. Yewe, reka Ubundi nyabushyiremo. insengero baraziciye. Ubundi insengero. Insengero bari baraziciye, utuntu tw'udusengero nk'utu. Wowe uratura bibiri udusigaje. Ubundi bari barambujije gusengera muri utu tuntu. Twagiye, twarababwiye. Turajya kubarega, turabera utuntu amafaranga yasize kuri mobile money wayabonye. You get it? Ubundi insengero baraziciye. Tubare kabiri tutabona mu Bagende, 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 bagende. Waze kujyana umupira wo karindagira abatuburiye iki umva ati Yesu umuntu. Diyakoni, twebwe pasiteri. Nawe dufatanyije itorero. Nawe dufatanyije itorero. Ndaboheje. Ubundi narabivuze, bariya ni abatekamutwe. Kuva cyagiye twatangira gusengeranya, narababwiye ko ari abatekamutwe, murabizi. Uri kundebera, uri kureba ahantu wanzanye, fata ibi bikapu n'ubundi. Kandi igihe nari nzi ko ari Ngewe. Wari waratubwiye ngo barasenga. Ubundi leta ntiyatubujije kujya tuza mu masengero nk'aya ngaya.